ikipe ya Okoko Lokomo Ogodifua ikipe ya Rutsiro nawo ku isa isa 9 munsi wa 19 wa championnat Kiyovu Sports yanyu nimyitwarire mibi yaranza itararangiye no kuri match ya Simbuka Jumeko Chachisha Theodore Marpaa Peno Mugisha Kaneza Augustin Simbuka Jumeko Chachisha Theodore Marpaa Peno Ariko zamuka neza cyane ikipe ya Gasogi United Bugingo Kim imbere zam Konga n'umutwe Ito Jumeko Lavel Maxwell Golozo Bugingo Kim afata umupira ariya zamura agapira gato cyane ariya kwa Jumeko Gonga n'umutwe kimasa Fungura amazamu ariya cya mbere tunganya cyangwa se tubonyereza irita ariko mu byukuri biragana birashya bishyira ikipe ya Gasogi United kurangiza igice cya mbere yidinze Claude muri surface ariya chomeka gapira Turi Rutsiro Nizeyimana Claude zamukana gapira ariya muri surface ariya Gonga passe kwa Sokolo Adagaritse Rutsiro kimwe ikipe ya Gasogi United kimwe Rutsiro igarukanye imbaraga nyinshi cyane Fuego Tukibivuga. Ekipe ya Rutsiro mentali barashaka ko barangiza igice cya mbere batari inyuma. Umusore bita Jire watanga tereka mugorazo. Ni ikibazo gikomeye cyane baramutse barangaye. Ubona ko n'ubu buryo n'ubu barazamutse izamukira neza cyane ariya kwizera. Attention! Oh bo. Yarazamutse neza cyane kwizera Eric. Kwizera Eric warubonye uburyo witwa witwa kwizera n'uwitwa Bugingo Samson bazamukaga wabonaga ko bari namwe neza umupira ugarura muri peno agashatu yego nimero 6 shatu yitwa Gakuru Matata Matata Gakuru go bo ari akimutanga passe agapira arasimbuka Agapira arasimbuka wenyine ariya kozaho gato cyane ari igitego Gasogi United igitego cya kabiri uwitwa Niyongira Doni Fuego batarashyuha penalty ikipe ya Rutsiro Attention uburyo bigenze ariya Aimable sinzi impamvu atabibonaga ko uyu mukinnyi agiye guhindukira gatoya Oh la la Controle neza cyane ariya Uyu muvandimwe witwa Kwizera Eric wakomeje kugora uruhande rw'iburyo cyane rw'ibumoso ku ruhande rwa Gasogi United na Matata Gakuru Matata Tera umupira ariye Cyuzuza Megera rirambura Biranga agapira kamucaho Rutsiro 2 Gasogi United 2 Fuego Nakosa Karashota birangira Ubwo buryo rero uwitwa Gadi arekuye rutambi hariya Emega ye subiza umupira hepfo gato kwa Olivier Aragushota! Wota! Bo! Umukino akaba ruri bitego iza kubona igitego cya kabiri kuri Niyongira